Masa ni mugoroba umunyamakuru BTN TV yerekeje mu karere ka Nyaruguru aha ni mu murenge wa Munini hafi ibiro by'uyu murenge. Bamwe mu baturage batuye muri aka gace bavuga ko ngo barambiwe cyane n'urugomo rwa hato na hato runze kubera muri aka gace, ariko ngo rukunze guterwa n'ubusinzi bukabije. Ubwo umunyamakuru BTN TV yageraga muri aka gace, abaturage bari bari kurwana, ariko wareba hafi ya bose ugasanga banyuye kuri kamanyinya. Ibyo wabonaga ko biteye ubwoba cyane bitewe n'imirwano wabonaga kwikomeje gufata indi ntera. Bakeka ko ngo aba basore akenshi na kenshi batabona amafaranga banywera kuva amasaha mu gitondo bakageza amasaha nimugoroba, kandi biba umunsi ku munsi. Nyamara bakavuga ko akenshi na kenshi ngo bigeze amasaha ninjoro abasore ngo birara mu ngo z'abaturage, maze ngo bakarara biba kandi ngo bakajya kugurisha ibyo bibye, maze ngo akazindukira mu tubari banywa. Abaturage bagaragaza ko ikibazo cy'ubusinzi bukabije nk'ubu ukunze guteza umutekano muke, cyane ko ngo n'inzoga babanywa usanga ngo ziba ari inzoga z'ibikwangari zitujuje ubuziranenge. Muri nyaruko umuntu azazindukira mu kabari kuri makambu, umugoroba ugera ari kuri makambu, uwo muntu azabuzwa n'iki kurwanya batari kuri makambu? Azimushye mu tubari, yego yerera kwitumukira nk'uko ndi musaza. Nabarenje kwigura bakuru ugasanga barambiritse amafaranga nkwera nayo nkore umujura se uwo ni wenyuza uruhaye wakubyanye nafuza ko ngo ubuyobozi bwabo ndetse n'inzego zishinzwe umutekano zakibanda cyane muri uyu murenge wa Munini, maze ngize inzoga z'inkorano zitujuje ubuziranenge ikaba zacibwa muri aka gace, kuko ngo zikomeje guteza urugomo rwa hato na hato, aho banakeka ko ngo byazanakurura n'impfu zitunguranye. Kashi harimo n'inzara, nari mu moni n'inzara kuko gye n'imwe ya nzoga yanjye nta gicuriro ufite kanze bikunze zangenda cyakemuka kuko mwatugeragereza noneho bari abatoya bakajya ku mirimo nk'uko abasaza natwe tujya ku mirimo wera bakaza bakanywa igikombe nk'uko natwe tujya tukakira. Cyakorwa umuntu baramufata aguye mu ikosa nkaririya mu gitondo bakaba bamuzanya akagaza n'ubundi nta gihindutseho bose bari baturengana ba ninjoro batwiba no kumanywa baratwiba ku mugaragaro ugakenga urugi rwawe ugakora usanga ibintu bateruye ku mugaragaro. Umunyamakuru BTN TV yagerageje kuvugisha ubuzi bw'aka karere ka Nyaruguru, tubabaze ku byifuzo by'aba baturage bifuza yuko ngo urugomo rwacika muri aka gace, ndetse n'izi nzoga z'inkorano zitujuje ubuziranenge zikacika muri aka gace eza kuri ubu ntacyo ubuzi bw'aka karere buradusubiza ku by'iki kibazo. Ubutumwa bugufi twabandikiye nibadusubiza, ndetse no ku murongo wa telefone twabahamagaye nibatwitaba. Igihe bazatwitabira twazagaruka kuri iyi nkuru. Urugomo nkuru iyo rukunze gukorwa umunsi ku munsi kunze guteza imvururu za hato na hato zikunze kuvamo imirwano nk'iyi ikunze gukomerakiramo benshi, kandi bigakunda no guteza impfu zitunguranye. Abaturage bakifuza ko ngo izi nzoga zacika muri aka gace, ndetse ngo bakarindirwa n'umutekano, aba basore bakarekera gukomeza kubakubita. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni, ahanini mu murenge wa Munini, ndi mu karere ka Nyaruguru, nibereye mu ntara y'Amajyepfo. Na abaturage batuye mu karere ka Nyarugenge ho mu murenge wa Kigali mu kagari ka Kigali mu mudugudu wa Muganza bakomeje kuvuga ko inzoga zitemewe zizwi nk'inkorano zikomeje guteza umutekano muke muri aka gace. None zitamera nabi sinywa inzoga ariko abazinywa n'ubwo uko nyine zihari nyine nizo zitera urugomo. Gikwangari wenda bagihaye akato kimaje kugabano, ariko abazinywa numva yuko ngo hagezweho inzoga za dundu bwonko
ubwo nta kindi nge nareza gukorera uko rizo azukazi fundikiye ngo bagurisha 300 ngo nizo bari gucuruza kandi ngo zo ziremewe ni gukumbwa batubwiye ko zemewe mubona zungabonye umutekano se nazo uyu urebye nazo urebye abantu bazinwa nyine ni babasinzi ni babandi bamayibowe ni bo banwa ziranzoga nyine barabyumva bakomeza bagaragaza ko inzego zibanze zananiye kuba zaca izi nzoga bagasaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego ziri hejuru kugira ngo izi nzoga zishobore kuba zacibwa ubuyobozi bw'inaha ngaha bubishyiramo intege ariko intege zabo ziba nkeya ahubwo keretse bitabaje izindi nzego zo hejuru ahavuzwe inzoga hose bakahashyira icyuho zigacika naho ubundi urugomo rw'inaha ngaha ntago ruzacika inzoga zitahavuye bibaye byiza rero ziranzoga nazo zadutunga uburabyoga bwa 200 bwa 300 nabwo babuciye bakunda kazagenda akamucupa rimwe ariko akamucupa rimwe rizima cyabageza kurushaho ibi kandi bikomeza bishimangirwa n'umuyobozi w'uyu mudugudu nawe akagaragaza ko ntacyo batakoze kugiraga izi nzoga bashobore kuba bazi icyo ariko byabananiye akaba rero ahera asaba ko inzego ziba ari hejuru zakagombye kuba zagira icyo zikora kugiraga izi nzoga zishobore kuba zakurwa ku masoko izina nitwa Nza Fredrice Ariko hari utundi tuyoga turi gucuruzwa dufite ubukana burenze ubw'igikwangari nuvuga ngo ni utuyoga watwita ngo niba ari surudwire ntabwo ntunywa ni ukutubona gutyo dufite turatandukanye dukorwa n'inganda zitandukanye cyo rero mwadufasha nabwo kuko nta buziranenge natwo mbona dufite ikigo kibishinzwe cyakurikirana bakazajya hakorwa ibishoboka byose kugira ngo hacuruzwe ibinyobwa byujuje ubuziranenge abaturage bazimwe bahungabanya umutekano umva rwose mu by'ukuri nta ubwenge buba buri ku gihe batubwenge ugasanga nibyo by'ibyo nk'ibi mureba kuri uyu mwana nyine ikibazo cy'inzoga zitemewe si kigaragaye muri uyu murenge wa Kigali gusa dore ko no mu bindi bice by'igihugu naho akomeje kugenda hagaragara ikibazo cy'ubusinzi bukabije buterwa n'izi nzoga ziba zitemewe gusa ibi bikaba bivugwa ariko ntihagire igikorwa n'inzego zibishinzwe kugira ngo izi nzoga zishobore kuba zakorwa ku isoko Remy Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kigali uyu muturage yitwa Musabyimana Ernestine atuye mu murenge wa Mageragere avuga ko yaje gutabwa n'umugabo witwa Nshimimana Jean Bosco akamutana abana akajya kwishakira undi mugore gusa kuri ubu ngubu uyu mudamu avuga ko uyu mugabo ahora amubwira ko azamwica kugeza ubwo agarutse muri uru rugo agasahuramo televiziyo ndetse n'amafaranga uyu mubyeyi yarabikiye itsinda agera ku 180,000 uyu mubyeyi akavuga ko icyo ari ikibazo gikomeje kumukomerera cyane umugabo wanjye twarasezeranye byemewe n'amategeko yaje guturugo aturugo 2008 twashakanye 2008 none waturugo 2014 aragenda ahita ashaka inshoreke iyo nshoreke ahita yishakira mu mutungo twari tumaze kugeraho mu mitungo twari tumaze kugeraho hari harimo moto yajyanye tumaze kuyigura aragenda n'izo nzu ebyiri twari tumaze kubaka na zahita zishakiramo inshoreke yantanye abana batatu none ahita agenda ahita ashakiramo inshoreke muri izo nzu nituza nkomeje kurera abana ariko igihe kiragera nza kuvuga nti reka njye kumurega dore yuko wenda ari cyo yamfasha kurera abana ngaze agaruke mu rugo yamaze kumva yuko njyewe nagiye kurega ahita aza mu rugo aje kunyica nk'uko yari yarabivuze nyimara kubona ko aje kunyica nibwo nahise nanjye niruka nkamva mu rugo ndahunga kuko ntabwo watinyuka guhagarara imbere y'umuntu yaravuze ko azakwica abonye ko ngiye nibwo abana bamagaye batetuzanira urufunguzo ndababwira nti nagiye ku rusengero abana barambwira ngo reka baze kururebayo ndababwira nti niho nahungiye muze kundebayo ubwo abana bahise baza batwara urufunguzo ngo bakingure bafate ibyo guteka bamaze gukingura nibwo yahise afata ibyo bintu arabisohora yaragiye ahita ansahura amafaranga nari mbikiye itsinda 184 ubwo ahita ntwara na televiziyo yari ihari iyo televiziyo nyine yari yahise twahise tuyigura nuko ahita ayitwara akomeza yifuza ko ngo yahabwe ubutabera dore ko inzego zose yagerageje kuzegera azimenyesha iby'amakimbirane afitanye n'uyu mugabo we gusa ntibagira icyo bamufasha ngo dore ko ikibazo nyamukuru ari uko uyu mugabo yataye uyu mugore akajya gushakira mu mitungo afatanyije n'uyu mugore agashakiramo indi nshoreke aricyo giteza ibi bibazo byose njye nasabye yuko basohora iyo nshoreke mu mutungo byibura uwo mutungo mfatanyije n'umugabo noneho njye wenda tukaburana n'umugabo twazamara kugabana wenda ubuyobozi bumfashije njye akaba ari bwo wenda uwo mutungo bazawusubiramo bawutsindiye ko ari uwabo ariko noneho bakaba barambwiye ko inshoreke bayifunguye ikaba yarasubiye muri uwo mutungo
Bamwe mu babyeyi bakurikiranye iby'aya makimbirane y'uyu muryango bavuga ko hatagize igikorwa ngo hagati y'uyu muryango ngo umugore yazica umugabo cyangwa se umugabo akaba yakwica umugore, ariho bahera basaba ko uyu mugabo n'uyu mugore batandukanywa ngo kugira ngo bakumire ibibazo byazavuka nyuma y'aya makimbirane bakomeje kugirana. Babigenza ari ukubatandukanya, mbese umwe akamenya uruhare rw'undi, akamenya naho abana bahereye, kuduhorana ubwoba. Yaje tuba tuvuga tuti none aramwica, kandi byanabaho ugibona abantu benshi bapfa kubera amakimbirane aho kugira ngo bazicane. Noneho buri muntu ba leta ivuga ati ibingibi nibyo dushingiyeho, ibi bizarera abana, nawe mugabo afata ibingibi, hanyuma buri muntu agira icyo yigenga muri we. Bageneye abana kuko abana nk'ubu bafite abana, uyu mwana ari gukora ikizamini nk'ejo ageze atya agatsinda asubungubu, gusa umugore yabona ubushobozi burihirira aba bana akabona n'ubusigara butunga abandi nawe akimenya. Ubwo rero njyewe icyo nifuzaga yarenganurwa, leta ikagira iko bigenza ikabagabanya, kuko impfu ziri kubaho turi kumva byinshi ni ibintu by'amakimbirane by'abagore n'abagabo bishingiye ku mutungo. Ku ruhande rwa Hategekimana Silas ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Mageragere, yatangarije BTN TV ko iby'iki kibazo atarabizi, gusa agiye kuba yagikurikirana kikaba cyahabwa umurongo mu rwego rwo gukumira aya makimbirane. Nimba mwabanaga n'umuntu mushyize hamwe mwarashakanye imitungo kugira ngo mwese ubashe guteza imbere umuryango, mugashaka kwitangira kwicisha ku ruhande, niyo mpamvu itegeko rihana umuntu nk'uwo. Urumva nta n'icyo gifasha abana, kandi abana ari ababyeyi babiri na bafite inshingano zo kumenya uburere bw'abana, hari batunga amashuri n'imyambaro byinshi. Naga n'ubuyobozi tuzamufasha, bari n'umurenge wa Kigabo niba ngombwa ashyikirizwa ubutabera hano, kuko ubwabyo icyo ni icyaha yakonje kuba hari. Aba baturage batuye mu kagari ka Runzenze bavuga ko aya makimbirane amaze igihe, ngo dore ko uyu mugabo ahoza umugore we ku nkeke ndetse rimwe na rimwe akamutera mu masaha y'ijoro, bikaba ngombwa ko uyu mubyeyi ava mu nzu akirukanka ahunga uyu mugabo, ariho bahera basaba ko ngo yarenganurwa bakaba batandukanywa, umwe agafata imitungo ye n'undi agafata iya kugira ngo bazicanire mu nzu. Ngendi Jehami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.